Turabizi mukurikiranira hafi bibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari ku munsi wejo kuwa kane ku itariki ya 13/2023 mu kiganiro Perezida Kisekedi yagiranye n'itangazamakuru yatangaje ko nta biganiro leta ya Kongo izigera igirana na M23 nkamwe mukurikiranira hafi bibera mwa kiriya gihugu mubona ari igishyi gishobora gukurikiraho nyuma y'ibyo Kisekedi yatangaje murakoze cyane mbere na mbere mbanje gusuhuza abakurikirana hafi amakuru yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko ku gitangazamakuru cyanyu cya Kigali Lion News yego muri aka kanya rero ahantu ibintu bigeze byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'uburyo ibintu bimaze kuba agaterera nzamba ni ibintu umuntu atarenza ingohe igishobora rero kuba kigiye gukurikiraho nuko tugiye kongera kubona ubwivumbagatanye bukomeye ndetse no kutumvikana nanone cyane cyane kuri mu 2023 ibyo ari byo byose nayo iraza kugira ikitangaza kandi gishobora kuba nanone ari ikintu gikomeye kinateye ubwoba abaturage yaba bo muri Kongo ndetse n'impunzi cyane cyane z'abanyekongo ziba mu bihugu bitandukanye bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikindi kandi utarenza ingohe kuba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yanze biriya n'agasuzuguro gakomeye nanone yongeye kwereka abakuru b'ibihugu bya EAC biraza rero nanone gutuma aba bakuru b'ibihugu ahari batishima cyangwa se bagira iyindi myanzuro bashobora kuzafatira uyu muperezida kuko bisa naho akomeje kubereka ko wenda bo nta kintu baba bafite kuba bamubwira yego birumvikana bishobora kudindiza cyangwa se kugaragara nabi ku rwego mpuzamahanga none se ko avuga ko bemerewe gusubira mu buzima busanzwe ko atenda kubirukana mu gihugu ibyo byo ntibishobora gutanga igisubizo cyangwa se bikaba bishobora kugera ku kuba ibibazo byose byarangira bihari no nagaruko nguko ibintu byakagenze mu byukuri kubera yuko ebu 2023 yagiye kenshi igaragaza ibyo irwanira ndetse iminyanzuro buriya iba yanditse nimba bakuru b'ibihugu hari ibyo bafashe abakabyemeza ntago biba bigomba guhereza umuperezida ku giti cye ngo afate indi minyanzuro iri hejuru y'abandi bakuru b'ibihugu M23 rero ifite ibyirwanira ivuga ko inishaka ko abantu bayo cyangwa se impunzi z'abanyekongo zazataha zimaze igihe kinini yaba mu Rwanda mu Burundi no mu bindi bihugu bitandukanye hari ibindi kandi by'uko bagomba kugira umutekano nk'abandi banyagihugu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu burasirazuba bwa kiriya gihugu ndatekereza rero ibyo ngibyo Perezida Félix Antoine Tshisekedi avuga ntabwo byatanga umutekano wuzuye uraza kubyumva neza byanga bikunda ntabwo M23 nayo iri buceceke bari batangiye kuva mu birindiro byabo ingabo za EAC zagiye ziza muri kiriya gihugu ziturutse mu bihugu bitandukanye zikagenda zifata aho M23 ivuye ariko se urumva niba Perezida Félix Antoine Tshisekedi avuye kuri uwo mwanzuro wafashwe n'abakuru b'ibihugu koko M23 irihanganira icyo kintu ijye muri sabyinyo nyine yego we nta nubwo wavuga ko bajya sabyinyo kuko n'ubundi bakomeje kuba sabyinyo bizaba ari mu buryo n'ubundi bwo gukomeza kuba ku rugamba ahubwo we yavuze ko bagomba gufashwa bagasubizwa mu buzima busanzwe nk'igisubizo abona gishobora kuba cyarangiza ibibazo byose kugeza ubu ngubu kandi biri kugaragara ko n'ubundi M23 gifite imbaraga ubona
bishobora kuzaba amahoro? Ku Rwanda rumwe byakumvikanye nk'ibintu bizakemura ibibazo, ariko nanone ku rundi ruhande nje mbona ko kuba M23 imaze kugira force, imaze kugira imbaraga zimeze kuriya, ifite abasirikare bamenyereye ishyamba, bamenyereye kurwana. Na urabizi mu myanzuro yagifatwa kera habaga harimo yuko wenda abasirikare bo muri 23 umubare runaka wakongerwa mu ngabo za Republika ya Demokarasi ya Congo FARDC. Ibaze rero ni gute umusirikare wamenyereye kurwana uzi politike, wenda nka bariya baba bakora politike, urabona nka bariya bafite ubuvugizi mu nshingano, baba bafite politike mu nshingano zabo, ni gute uwo muntu azasubira mu buzima busanzwe? Azaba hehe? Azabaho gute? Urabizi nawe abantu babaye mu gisirikare ntabwo bajya bapfa kurekura ngo bavuge ngo igisirikare turakirekuye burundu. Njyewe ntabwo bibona n'igisubizo kirambye, nta nubwo nzi neza ko ari umuti. We aha yagize ati tuzi neza icyo M23 ndetse n'abayishyigikiye bagamije, barasaba ibiganiro kugira ngo bazabone uko bacengera mu nzego zacu maze nyuma bazigumure badusaba ibidashoboka bagamije kugera ku ntego zabo. We nicyo yashingiye bavuga ko batizeye ko M23 mu gihe yabije mu gisirikare yabaha amahoro cyangwa se yatuza, nicyo we yagaragaje nk'inyigo nyamukuru yatumye bafata icyemezo cyo kuvuga ko nta biganiro bizigera bibaho. Noneho agakomeza agaragaza ko nyine icyemezo cya nyuma bafashe ari uko bagomba gusubizwa mu buzima busanzwe nta kindi kindi baganiriyeho. Ku rundi ruhande rero ibintu bya Perezida Félix-Antoine Tshisekedi nanone wabifata nko kwivuguruza, bitewe n'uko yaramaze iminsi atangaza ko guverinoma ye izaganira na M23 mu gihe kandi umutwe nawo wari warabyemeye, ndetse warantangiye no kuva mu bice bitandukanye nko muri teritwari ya Rufunzo ndetse na Masisi ugasubira mu bindiro byawo bya kera biherereye hariya mu gace ka Sabenyo. Rero ntabwo ndi bwumve ukuntu ibi ni ukwivuguruza. Mu kwivuguruza niyo mpamvu ntabwo rwose njyewe nakomeza gutsimbarara no kukwereka yuko ntabwo ari byo bintu biri bukemure iki kibazo cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ese ntekereza ko n'abakuru b'ibihugu ba EAC batunguwe n'uyu mwanzuro Perezida Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo yafashe, ahubwo kibaza ese uriya mushyitsi yari afite ari mu batumye yivuguruza? Ese ubundi Perezida Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo ibintu yaba yabikuye hehe? Ntabwo njyewe nigeze mbasha mu by'ukuri kubona, kuko biriya ni ukwivuguruza gukomeye. Ntabwo rwose iki cyemezo uko arimo aratangaza nta murongo mbese bifite, biriya ntabwo bifite umurongo, kuko kiriya kibazo kimaze kuba kibazo gikomeye, kimaze imyaka myinshi. Ntabwo ari ikibazo wasubiza mu magambo make nk'ariya yo kwitangazamakuru ngo wumve ko koko bikemutse, bisaba inyandiko, bisaba ko byumvikanwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yego, ariko nk'uko byagiye bigaragara n'ubundi na Patrick Muyaya umuvugizi wa guverinoma nawe yari yabigarutseho mu kiganiro yahaye itangazamakuru, aho yavuze ko nta biganiro bizaba, ni ikigaragara ko hari ibintu n'ubundi byamaze gutegurwa. Aho ngaho rero niho bikomeza kuba ikibazo, ariko nanone ntabwo ari uburyo bwiza mu by'ukuri RDF yagakwiye gukemuramo ibibazo byayo. Ntekereza ko atari ko byakagenze. Yego, reka tugenda tugana ku musozo ndetse tunafata cyangwa se tunasoza ibyo twaganiraga tukaza kugaruka ku yindi ngingo. Nyuma y'uko atangaje ibi ngibi, hari abagiye bavuga ko nta kabuza M23 yakongera kwigarura ibindi bice nk'uko byari byagenze. Nawe wemeranya nawe bavuga ko M23 iri bufate ibindi bice, cyangwa yavuze ibi ngibi akurikije ubushobozi amaze guha igisirikare cy'igihugu cye? Ntekereza ko nanone harimo ikibazo kimwe gishobora kuzamo, nuko ibice
byinshi bitandukanye M23 yatangiye kuvamo byagiye bifatwa cyangwa se birimo biracungwa n'ingabo z'ibihugu bya EAFE. Nubwo M23 yahita ifata icyemezo cyo gusubirayo, sibye ko njye ntatekereza ko ari byo bihite bikurikiraho, gusa wenda M23 iribuze kugira igitangaza by'uko itishimiye umwanzuro, ariko ntabwo ndimo ndabona ko ejo cyangwa ejo bundi nyine ntabwo biri butwara igihe gitoya cyane ko M23 yakongera guhita yisubiza ibice, ntabwo aricyo gihita gikurikiraho diregite, gusa baragaragaza ko batabyishimiye, kuko nubwo wenda twanavuga ko bahita basubiramo, ariko nanone ntabwo twakwirengagiza ko izo ngabo zihari. Yego, reka noneho dusoreza ahangaha tugushimira, ubwo turakomeza tugenda tuganira no ku ngingo zitandukanye z'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turakoze cyane, ariko dukomeze twihanganisha abanyekongo bafite ibibazo by'umutekano, yaba bari barimo bababarizwa mu gihugu imbere, yaba kandi impunzi ziri mu bihugu bitandukanye bikikije Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kandi nanone twifuze ko buri muntu hano mu bihugu bya East Africa, cyane cyane ababifite mu nshingano nk'abo bakuru b'ibihugu, bahagurukira iki kibazo, kubera ko uyu mutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uhita uba umutekano muke muri East Africa yose, ndetse kandi ubwo East Africa iyo yashegeshwe biraza bigafata na Afurika n'ubundi bikabisi muri rusange, kubera ko na biriya bihugu bikuru bikuru ngira ngo ujya wumva ko abagira icyo babivuga ugasanga byateje impagarara ku mpande z'isi. Murakoze cyane. Urakoze cyane.